Melvin P. Pretty, you are fine now. I want to show you natural. Yewe mwana, ugiye kamikubwire neza. Njye mu bintu ntunze bimvuna, ibintu bimvuna ino ngumi yanjye iramvuna. Akareka. Wabonye ibintu wadukoreye ejo bundi uri kwemera bituma umukobwa duca amazi, none mvuga ibintu kandi. Ceceka we, nabyo ino ngumi yanjye nta muntu utanayirahira maze Ubwo barayirahira se irakora? Abantu bose gukora gusa man, ahubwo we nubwo wabyumva akambanza neza kukwiye kumvuna n'umuzigo man. None se ahubwo nanakurangira na job ni aho ntitwayikoresha iyo ngumi ubu irakora. Byataye keretse wowe ndabura Nyina- se man, ngaho ndabura nyine. Hari umugaga w'umubosi nyine Aha. ashaka gutanga akazi nyine k'umuntu wamurinda we agashobora ko njye nagezeyo. Ahubwo mbanza mbona nanabirose man, nizo nzozi zanjye, nizo nzozi zanjye. We ahubwo nyereka tu. Nyine wowe tugende mu kwereka ahubwo mukire, ahubwo si ubwo biravamo. Biravamo man, gusa bya Uriya menya. Man. Urazi uwo mukire, ariko ikibazo ni bonsa n'ijiya rya dani. Kugira ngo aguhe akazi bisaba yuko mubanza gukozanyamo. Ntaribi n'umuzigo nikoreye w'ingumi man, sinabikubwiye, je nakubwiye ngo nikoreye umuzigo. Kugira ngo nyine akazi kugatsindire nuko mubanza kurwanaho. Ni ukurwanaho, wamwemeza agahita aguha akazi nyine. Ntabwo yaha akazi umuntu kandi ni ijeri. Ntaribi, mfite umuzigo man, nikora umuzigo man. Umva se kwa bosi ntangaruka. Dore ubu ubwo turageze igihe ubu wa bosi nawe ukora iki gipangu. Dore nako nguri aho yicaye katurebe. Salamu bosi. Ah, bosi mzee. Salamu. Dore wa mukozi wawe wambwiye ngo nyine ushaka namuzanye n'uyu nguyu, nawe afite imikandara 6 muri karate n'imikara. Azi gucangana bya bintu bita bushido se. Uyu nguyu dore kumwikurira Gusa yo. afite imikino eh? Aho bosi bosi. Nizere ko ufite ingumi kuko njya nirwanya bya bintu bita bya karate. Ingumi yo we humura niyo afite gusa. Ingumi ni umuzigo. Ese mutestinge sha eh? Namubwiye ibisabwa nyine. Kanjye ku ruhande. Ku ruhande baranze. Burya man, wa bosi ni ukunguka arwana, ahubwo ndagiye uhita uhite mwibwira. Nakubwiye ngo arakubita. Bituma rwakundwa rwarakwibagirwa mana, yanyicira. Jesus is Lord. Ahubwo bosi, gufata ibiryo kumenya ko turi kugenda tubarura abantu bafite ibiryo. Ubu se iki kibaye cy'aka kanya? Kirwaye indwara yo kwibagirwa bose. Oh my God. Ese nuko mwari mugitunze? Nshakira undi sha, nshakira undi. Eh?